ufite abana bo mu muhanda ushize mwarabibonye tujya kubasura murumva ko Good Samaritan hari ikeneye ubushobozi bwinshi cyane turacyagerageza uburyo bwose gukomanga imiryango itandukanye ariko ibyo ni ibikorwa tugenda dukora hari n'irindi shami ya Good Samaritan ry'ubuzima ari byo mukunda kubona rimwe na rimwe ngenda mpagararira ririmo New Life. New Life rero nayo no kugira ngo babantu b'impunzi babantu dufasha bagire ubuzima bwiza ndetse baniteze imbere bagire ubushobozi bw'ibifatika. Murumva nk'uko mugenzi wanje bivuze mu zukuri turashimira umunyamakuru wacu tubajije ikibazo icyo nashobora kuvuga uyu munsi kuri nje n'uzisa ari umunsi udasanzwe. Ndashimira cyane kubw'uyu muryango Good Samaritan Imana igenda yagura cyane mu buryo bukomeye. Tunashimira n'umuyobozi wacu Bishop Jean Dedie umudamu we kubwo ibitekerezo zagutse cyane kubwo kugirira neza abantu. Uyu munsi kuri nje nashobora kuvuga ko usobanuye umunezero kubo twafashije. Murabizi ko iyo umuntu afashije umupfakazi cyangwa ufashije umukene cyangwa ufashije impfuzi uba ukoze ikintu kidasanzwe. Ndibaza kuko hariho ibyishimo kuri uyu munsi hakaba hanatwerekana ejo hazaza mu by'ukuri kuri aba bose Good Samaritan igenda yitaho. Reka twibutse bene nyirakivuruga bari mu mpande zine z'isi abaherere hatandukanye ku migabane yose ishoboka nimuze dutere ingabo mu bitugu. Bishop Bizinde uherere muri Australia muri gahunda ya Giramata Munyamurenge tumuteringa mu mitugu dushiremo shimba yacu hanyuma nawe nagaju yiwe nitwagera hariya tuzave dufite ibikorwa byiza bishimishije ngo ntitwibagirwe ko we left home to change home. Yatwakomeje igikorwa cyacu cyo munsi nkuko mubibonye dusoje ikiganiro cya mbere twari kumwe n'abatumirwa bacu cyangwa abantu twari dufite gufasha kuri uno munsi tukaba tugeze ku gikorwa cya nyuma dusoza ibikorwa bya Good Samaritan kuri uno munsi ku wa gatatu. Turi kumwe n'abayobozi bacu ba Good Samaritan musanzwe mubabona kuri televiziyo zacu ni n'abanyamuryango ba Good Samaritan. Reka batangire babibwira banabasuhuza dukomeza. Murakoze kongeye kubasuhuza abadukurikira mwese. Nitwa Shikama Desire asanzwe bamenyereye izina murarimenyereye aba ndo umunyamuryango wa Good Samaritan Foundation Africa Mission ndetse nk'abandi General Secretary amashinzwe n'ishami ry'ubuzima ari ryo rikubiyemo New Life. Turabasuhuza. Murakoze twongeye gushimira cyane kubwo uyu munsi kuba turi hano ku cyicaro cy'umuryango wa Good Samaritan kandi tunashimira n'ibikorwa twabayemo cy'uyu munsi. Nitwa Rubona Emmanuel ndi umunyamuryango wa Good Samaritan Foundation ndetse nkaba n'umujyanama. Turashima cyane. Barakoze cyane abayobozi bacu. Reka duhere ku gikorwa cy'uno munsi twarimo dukomeza tubabaza n'amakuru menshi benshi bifuza kumenya cyangwa bifuza gutangarizwa kuri uno munsi ku bijyanye n'ibikorwa bya Good Samaritan bya buri munsi tugenda dukora. Kuri uno munsi twakoze igikorwa kidasanzwe dusanzwe tubikora ariko buri gihe kibaye kuri twebwe ni kidasanzwe nk'uko ni benshi batabikora kandi babifitiye ubushobozi. Rero twegeye tukigezeho ni ikintu kidasanzwe. Kuri uno munsi nk'abayobozi ba Good Samaritan nk'abantu bakunda Good Samaritan abantu bakunda abantu bafasha kuri uno munsi kuri mwe usobanuye iki? Nyamakuru wacu Diane urakoze cyane. Kuri uyu munsi kuri twe ni byishimo. Umuryango wa Good Samaritan iyo hari igikorwa cyiza twakoze, iyo hari umuntu umwe wafashijwe, iyo hari umuntu niyo yaba ari umwana mutoya wagira ibicakorwa akorerwa twebwe abari byishimo bidasanzwe. Rero kuri uno munsi nkuko mubizi Good Samaritan Foundation ni umuryango wagutse kandi ufite ibikorwa byinshi cyane. Kuri uyu munsi rero ni kimwe muri byo twari turimo gukora ariko cyane muri make dufite ibikorwa byinshi cyane. Good Samaritan ni umuryango watangiye ugiye kugera hafi imyaka 7. Rero mukunda kutubona ibikorwa ari byinshi dufite byinshi tugenda dukoramo mu masekta yagiye atandukanye. Muri bimwe dufite harimo gufasha abapfakazi. Murabizi iyo ufashije umupfakazi ufashije umuryango wose, ufashije abana, ufashije igihugu cy'ejo hazaza. Rero niyo mpamvu dukunda kuzirikana gufasha abapfakazi. Muri urwo rwego dufite izindi gahunda zo gufasha impfubyi. Dufite impfubyi nyinshi twishyurira amashuri
murabona hano muri kino gihugu abantu bari impunzi tugaragaza uburyo bwose mu buryo mu bushobozi dufite tugaragaza kubafasha mu kubishurira ishuri ndetse mu bindi bikorwa bya gutsa maratano dufite dufite ikigo cy'impfubyi kiri umoja doni humo kirimo abana benshi rwose mu byukuri iyo tubonye tubagezeho tukabaha ibiribwa ibiryamirwa mbese n'ubundi bushobozi ni ibintu gutsa maritani biri ku mutima wacu kandi dukora tubikunze dufite abana bo mu muhanda ushize mwarabibonye tujya kubasura murumva ko gutsa maritani hari ikeneye ubushobozi bwinshi cyane turacyagerageza uburyo bwose gukomanga imiryango itandukanye ariko ibyo ni ibikorwa tugenda dukora hari n'irindi shami ya gutsa maritani ry'ubuzima ari byo mukunda kubona rimwe na rimwe ngenda mpagararira ririmo Neo Life. Neo Life rero nayo ni ukugira ngo babantu b'impunzi babantu dufasha bagire ubuzima bwiza ndetse baniteze imbere bagire ubushobozi bw'ibifatika. Murumva ko rero muri byo byose Good Samaritan Foundation turangajwe imbere n'umuyobozi wacu Bishop Missionary Bizinde Jean de Dieu ndetse n'umufasha we Mutesi Solange ni umurimo munini dutegerezwa gukora kandi dukomeza kuvanga abantu bose dufatanye muri uwo murimo utoroshe ariko mwiza cyane. Bakoze. Nkuko mugenzi wanje abivuze mu by'ukuri turashimira umunyamakuru wacu tubajije ikibazo icyo nashobora kuvuga uyu munsi kuri nje numvise ari umunsi udasanzwe ndashimira cyane kubw'uyu muryango Good Samaritan Imana igenda yagura cyane mu buryo bukomeye tunashimira n'umuyobozi wacu Bishop Jean de Dieu umudamu we kubwo ibitekerezo zagutse cyane kubwo kugirira neza abantu uyu munsi kuri nje nashobora kuvuga ko usobanuye umunezero kubo twafashije murabizi ko iyo umuntu afashije umupfakazi cyangwa ufashije umukene cyangwa ufashije impfuzi uba ukoze ikintu kidasanzwe ndibaza kuko hariho ibyishimo kuri uyu munsi hakaba hanatwerekana ejo hazaza mu by'ukuri kuri aba bose Good Samaritan igenda yitaho ntabwo ari umwe ntabwo ari babiri ndatekereza kuko mu bihe biri imbere dufite ibyiringiro bikomeye kuko uyu muryango uzaguka ukazagirira neza abantu benshi batari bake ntabwo wenda ari na hano gusa muri aka gace ka Kenya ni mu rwego rwa Afrika cyangwa ku rwego rw'isi ndibaza ko ari byo yerekwa rikomeye cyane umuyobozi wacu mukuru afite kandi Imana ikomeza kumwagura cyane no kumuhekwa idasanzwe kubera umutwaro Imana yashyize ku mutima we ndashimira mu by'ukuri kubw'uyu munsi kubw'iki gikorwa cyabaye cyo gufasha abapfakazi numvise ari ikintu kidasanzwe ni ibintu bishobora bake tibikorwa na benshi nk'uko mu by'ukuri muri gahunda y'umuryango bimeze hari izindi za gahunda nanone ziri imbere kandi nanone zifite nanone gufasha abantu batishoboye kugira ngo we nkabizamura mu buzima bwabo kandi turizera neza kuko Imana izagenda ifasha abayobozi bacu kugira ngo ibyo batekereza byose ku mpfuzi n'abapfakazi n'abari abana bo ku mihanda n'abandi bose bagowe Imana izagenda ibafasha kubigeraho ndatekereza kuko uyu munsi wabaye umunsi udasanzwe nje kuri nje numvise ari ikintu gitangaje kandi gihesheje ishema kandi ndumva ko ari igikorwa gishimwa n'Imana kuko n'ubundi Bibiliya isaba abagira neza bose ko bagomba kugira neza ingororano zabo ziri mu ijuru. Murakoze cyane. Barakoze cyane abayobozi bacu ntabwo dutinda muri byinshi twaganira n'abatumirwa bacu ariko abari byiza ko abayobozi nabo bagira izo badushikiriza abagashikiriza abakunzi ba Good Samaritan nabifuza kumenya uko dukora buri munsi abari byiza kurushaho. Dusoza ikiganiro cyacu uno munsi dufite ibikorwa byinshi muri Good Samaritan twakoze abadukunda bazi ibyo dukora hariho ama video baraza kubamanurira bagenda bareba ibikorwa tugezeho tugeze kure cyane mu iterambere ryo gufasha cyangwa gusangira ibyo dufite bikeya byaba byinshi n'urukundo. Ni iki mwaba muri guteganyiriza abafana bacu cyangwa abadukunda cyangwa impfubyi n'abapfakazi muri rusange n'ababana mu muhanda kuri uno mwaka uza gusoza? Nyamakuru Diane urakoze cyane mu by'ukuri nk'uko warubajije ni ibintu byinshi turimo gutegura muri ino minsi ari nabyo nongera kuvuga ku gikorwa cyakoze uyu munsi abadukurikirana ku mbuga nkoranyambaga zacu ruba mutandao mujya mubireba ni cya gikorwa turimo cya projet inwa mukimbizi project uyu munsi nicyo twari turimo hano cyane cyambere ko iyi inwa mukimbizi project ifite intego yo kugira ngo dutoze impunzi ziri mu kino gihugu kugira ngo tubatoze uburyo bakwihangira imirimo
ndetse n'ubushobozi abe yashaka ubushobozi kugira ngo abantu bashigikirwe ndetse n'abana bafite impano bashobore kuba bashigikirwa kugira ngo zibyare umusaruro nubwo bari mu gihugu kitari cyabo. Rero muri uyu munsi rero mwabonye ko uyu munsi hashikirijwe ubufasha abapfakazi. Mu gikura ni abapfakazi batoya harimo abakuze bafite abana bakuru ariko mwabonye ukuntu ari byiza. Mwabonye uburyo buri wese igikorwa cyamukoze ku mutima. Rero mu bikorwa dufite imbere harimo kubuza abatoza mu buryo bwo gunoza neza imishinga yabo ndetse no kubashigikira urumva ko ni umushinga wagutse. Rero mushonje muhishiwe ejo nejo bundi muzakomeza kubona uburyo batozwa mu mishinga yabo biteza imbere dusura ibikorwa byabo byateye imbere naho bigeze. Rero murumva ko gutsa Maritani dufite umurimo munini cyane tugomba gukora. Murakoze. Mu kuri nkuko mugenzi wanje bivuze uko niko kuri ndibaza ko ari n'ijambo rivuga ngo abajanama Imana irabasanga. Imana ishimwe kuko igenda isanga abayobozi bacu igihe cinshi kandi kubwo umugambi mwiza bafite nanone kandi bafite abantu benshi. Nubwo wenda nkuko mugenzi wanje bivuze tunashimira cyane n'umunyamakuru wacu ukomeza kubikurikirana Diane na Imana imumugisha mwinshi. Twafashe abapfakazi uyu munsi ariko nanone harimo n'umugambi wo kuzarushaho cyane gukurikirana ubuzima bwabo. Turagenda tubisubiramo ariko nyine niko kuri kandi n'ibyo byiringiro dufite nkuko twabivuze. Nanone muri iyo gahunda umuryango Good Samaritan ufite harimo no kuzarebera hamwe cyane nibatangiza gukora ibikorwa byabo kuko murareba ko ubuzima bw'impunzi ntibagoroshe ariko iyo Imana igenda ibafasha ikabahesha gutera imbere ho gatoya. Nanone umuryango wa Good Samaritan tuzabareka tufite gukora igikorwa ngo kirangiriye aho ufite intego nanone yo gukurikirana uko Imana izagenda itanga ubushobozi. Nanone bakongera bakabafasha kugira ngo imishinga yabo bafite nabo izabateza imbere ndetse n'imiryango yabo. Ndibaza kuko ejo hazaza cyangwa se umwaka uje kurangira hari ibindi bikorwa nanone bizaba biriho bikorwa kandi byinshi kandi nanone bifite inyungu abo bapfakazi ndetse n'abandi wenda bashobora kuba batagezweho. Nanone umuryango Good Samaritan tutekereza abantu bamwe utekereza abantu muri rusange hakazaba gufasha abiki gihe haga n'ufasha abandi ubutaha urumva nabo bafashwe none ariho nanone kuzakurikirana ubuzima bwabo. Ndibaza neza ko bizarushaho kuba byiza nabo batangiye kwishima banezerewe kubera ko ibikorwa byabo bizatera imbere cyane. Murakoze cyane. Murakoze cyane abayobozi bacu. Reka tubashimire kuba batanze umwanya wabo bakaboneka mu gikorwa n'inshingano zabo kuboneka ntibabura mu gikorwa cya Good Samaritan. Rero mu gihe muhari mugatanga ubutumwa ku badukundana ku bafana bacu bari byiza cyane mugaragaza inshusho y'igikorwa ko kiri kugenda. Reka ijambo rimwe mushimira abaterankunga n'abayobozi bacu bakuru dusoze. Ya umunyamakuru wacu Diane arakoze kuri iki kiganiro cyiza komeza kuyobora neza muri uyu mwanya. Mu by'ukuri turashima twebwe turi kuri tere hano tugerageza gukora ibishoboka ariko mu by'ukuri turashimira CEO wa Good Samaritan Foundation ariwe Bishop Missionary Bizinde Jean de Dieu n'umufasha we Mutesi Solange ku bikorwa badahwema gukora bakorera umuryango wa Good Samaritan. Mu by'ukuri ni urugero rwiza rw'abantu bagenda bagera iyo bageze bakibuka n'abasigaye. Ya tubona muri Bibiliya ba Nehemia bahoraga babaza makuru ya Yerusalemu. Rero Bishop Missionary Bizinde ni urugero rwiza rw'iki gihe rw'umuntu ukomeza kuzirikana abasigaye iwabo. Mu by'ukuri rero mu bikorwa agenda akora turamushimira dushimira n'umuterankunga w'iki gikorwa cy'uyu munsi ariwe Lewis Rogers na Madame we Caro. Mu by'ukuri nibo bagize uruhare kugira ngo iki gikorwa kigende neza. Rero turabashimira tuzahwema no kubashimira ku bikorwa byiza bakomeza kugenda bakora. Murakoze. Murakoze cyane. Turashimira uyu munsi ku bikorwa byiza byabaye kandi nanone tubikesha umuyobozi wacu Bishop Jean de Dieu Bizinde ndetse n'umudamu we Mutesi Solange n'abaterankunga. Mu by'ukuri iki gikorwa ni igikorwa cyiza kandi cy'ingenzi. Turashimira kuko Imana igenda ibafasha cyane kugira ngo barusheho cyane gutekereza abantu. Tunashimira n'uyu munsi ko bagenze neza kubw'iki gikorwa cyo gufasha abapfakazi. Turangajwe imbere n'abayobozi bacu. Imana ikomeze kubafasha kandi Imana ikomeze kubagura ku mutwaro Imana yabahaye. Turabifuriza umugisha w'Imana ndetse n'umuryango wose Good Samaritan kugira ngo Imana ikomeze kubagura. Imana ibahe umugisha mwinshi.